La banana, we baby, banana, banana. Uta banas. Ubansigaye mbandukomeje. Bahuriyeho n'ibikomere noneho bakavuga ngo niyo twakumva hano hari content zijyanye n'urukundo tumva tutari interested. Hari abantu bagiye babimbwira ndababwira nti rero urya naho wahura n'ibizazane byinshi mu rugendo ariko ntago babivuze ku rugendo rwarangiye. So ari giye rero sheri wawe azahararukwa kukwita sheri. Ujya guhamagara mu izina. Runa. Bekana niko ye bimeze bite? Kwa updating waruzi kiyo aplikasyo ishaje ikora nabi rero niyo mpamvu ya update bikenewe so n'urukundo rero ni kimwe nibyo iyo urukundo rumaze igihe mumenyeranye hari igihe kibaho rwose mukumva agahararo karashize mukumva karashize ikaba ngombwa ko mwongera mugakora icyo twakwita nka renew and update ku rukundo rwanyu how to renew and update your relationship. Okay. Abakunzi bacu turabatumiye reka tuganire gatoya kuri ino ngingo ni gute mwavugurura ni gute mwakongera mugakarishya mukaryoshya rwa rukundo rwanyu igihe mubona bitangiye guhinduka uburyohe butangiye kugabanuka hari benshi bavuga bati ndumva urukundo rutangiye kunshirana. Hi, hello Rwanda. Hello friends and family. Miss Ruganze poet. Yes. And with Mr. Ruganze Muhire psychologist. Okay. Twagarutse mu biganiro byacu ibiganiro byibanda cyane ku mibanire n'ibiganiro mboneza mu bantu ubundi tuza tukaganira ku ngingo zitandukanye. Ni ingingo zigenda zirebana n'abantu bagiye batandukanye mushobora kuba mwarashakanye cyangwa se mutaranashakana. Ariko tuba tugamije ko twongera twungurana ibitekerezo nubwo mwebwe tuba tutari kumwe ariko turabizi neza ko mudukurikira ukaba mwana kwandika muri comment ibintu bitandukanye ariko fiete nange turahababera sigaye mbana urabana ya ndabana utabana na bana se utabana bana turebe bana ndabana bana ndabana nawe baby bana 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 utabana se ubansigaye mbana urinde wo kutabana. Yes. Okay, guys, turabakunda cyane niyo mpamvu tugaruka buri munsi mudukurikirana hano kuri M250 TV. Buri saa 11 z'umugoroba haba hariho video ntukajye ucikwa tuganira ku bintu byiza byinshi nimba uri mu rukundo nimba uteganya kurujyamo nimba warahuriyeyo n'ibikomere hari abantu bahuriyeyo n'ibikomere rero buri ya fiete ndabakomeje bahuriyeyo n'ibikomere noneho bakavuga ngo niyo twakumva ahantu hari content zijyanye n'urukundo tumva tutari interested. Hari abantu bagiye babimbwira ndababwira nti rero urya naho wahura n'ibizazane byinshi mu rugendo ariko ntago babivuze ku rugendo rwarangiye. Hari igihe umuntu ahura n'ibizazane mu rugendo akumva yakwihagararira akicara ariko nanone kandi urugendo se ibyiza washakaga muri urwo rugendo utarabigeraho se ubwo biba bigoye biragoye kubyumva yego ahuye n'ibizazane waranzwe kenshi ariko nanone burya birashoboka ko wakomeza urugendo birashoboka ko urugendo rwakomeza ibintu bikarushaho kumera neza cyane. So fie sasa burya hari ikintu twagarutseho mu biganiro byatambutse wagerageje kukita umuganda w'urukundo bo buriya yari kugira check-in ya buri munsi kwibukiranya ko mugomba kwitanaho mu rukundo ni ibintu by'ingenzi. Ni ibintu by'ingenzi cyane. Ni ibintu by'ingenzi ariko noneho uno munsi reka tuganire ese noneho byihariye by'umuganda w'urukundo noneho wanyawe. Burya hari igihe urukundo rusa nkaho rwibagiranye kandi mukundana ariko bya bintu by'amakeya buri munsi bya bintu bya sheri shushu bya bintu bigaragaza nyine ko urukundo ruryoshye hagati yanyu bigasa nk'ibyibagiranye. Noneho ubu tugiye kuganira how to renew and update your relationship. Okay. Abakunzi bacu turabatumiye reka tuganire gatoya kuri ino ngingo ni gute mwavugurura ni gute mwakongera mugakarishya mukaryoshya rwa rukundo rwanyu igihe mubona bitangiye guhinduka uburyohe butangiye kugabanuka hari benshi bavuga bati ndumva urukundo rutangiye kunshirana. Nuko biba bikenewe ko habaho kongera kwa updating cyane haba kwa updating waruzi kiyo aplikasyo ishaje ikenera update ikora nabi. Yeah. Rero niyo mpamvu ya update bikenewe. So n'urukundo rero ni kimwe nibyo
iyo urukundo rumaze igihe mumenyeranye hari igihe kibaho rwose mukumva agahararo karashize mukumva karashize bikaba ngombwa ko mwongera mugakora icyo mwitwakwita nka renew and update ku rukundo rwanyu bintu kugenda yeah urumva atari byo nibyo bikenewe birakenewe cyane gute gute mm. ni ngombwa ko mm-hmm. mukora check up mm. aha ho biraza gutandukana na ka kandi twagarutseho ka check in regular mm. check in yeah. kuko aha ngaha maybe mumaranye n'imyaka itatu yes check in regular check in iyo nyine birumvikana baza se umeze ute bimeze gute se akazi kagenze gute ibyo byo nibyo ariko hahandi noneho urabizi iyo mukundana bwa mbere mugitangira gukundana ibintu biba biryoshye mushyushye mwasohotse mwagize ute ariko iyo mumaze kumara imyaka myinshi rimwe na rimwe mwaranabanye hari ukuntu ubona ko urukundo rwatangiye nyine uburyo mu rugaraga suko ruba rudahari ahubwo bya bindi biruryoshya bya bindi bituma nyine rugaragara nk'ururyoshye birashira ni nko kurya nyine ubugari budafite icyanga yesu buburiye yego ayo nta cyanga cyanga se ni nko kuvuga ngo ese ufashe keke undariye ubugari bwa ubugari gutya bigira icyanga kimwe ntabwo bigira icyanga kimwe nubwo byose byitwa umutsima ni kimwe rero urukundo rugera igihe bwa buryohe yagu idasanzwe ikagabanuka uko byitwa ko mugikunda cyane urumva rero iyo mufashe uwo mwanya wo gukora renew updatinga mugasubira kuri date why not kugitamubwira tutabwira sheri mwaba mubana mwaba utarabana ariko mumaze igihe nyine birumvikana ati reka dufate umwanya tugiye dusohoke yego tujye ku mucanga wenda nimba mufite ubushobozi mujye mu karestora bitewe n'ubushobozi mufite mwongere muganire aha ikindi kintu buri afiyete ino update na renew ijyana na communication yego communication yes gute buriya niba wenda tuvuge niba mubana ushobora kunyuzamo ukamvuga ati reka dusohoke byuze kwibutse bya bihe twagiraga tukiri abasiri bake mukanaganira ku rukundo cyanyu urugendo ikibyo bya bindi byose hari ibiganiro bindi twagiye tuvuga how to celebrate milestone donc bya bindi mba mwaragezeho nyine uburyo byabavunnye ubwo aba ari uburyo bwo kwiyibutsa imvune mwagize muri urwo rugendo ariko nanone mukabiganira mu buryo buri romantike mwafashe umwanya wo kwitanaho ugasanga nyine muri kugenda muvugurura cyangwa se munoza rwa rukundo ubwo rero ni uburyo bukomeye cyane bwo kwapudetinga urukundo ari igihe rero sheri wawe azahararukwa kukwita sheri ajya guhamagara mu izina bekana niko ye bimeze bite biba ibintu by'umuhango hari igihe wavaga ku kazi akagukuramo agakoti hari igihe bizashira cyane hari igihe mwasangiraga ku isahani hari igihe bizashira umwe ajya aza yirire undi nawe aze ajye mu isafuriya urye cyangwa ubireke usange twa tuntu tugenda turyoshya urukundo turi romantike kugenda dusa n'udusendera dusinzira ku munsi biba byiza rero iyo mwicaye kuvuga ati rero fie urabona shushu bebe urumva urabona ese ko ibintu bitakimeze gutya na gutya byagenze gutya ukambwira uti ariko se wowe sinjya mbona se wowe wabiteye se ariko nawe niwe wabizanye turese wowe ko wajya kunzanira ka shokora utakikaza turese wowe ko wajya kunkuramo ikote mvuye ku kazi ugasanga mutangiye kwitana ba mwana iyo mwatangiye kwitana ba mwana rero mwa mwatangiye kugera ku bisubizo avuga muti noneho noneho rya koti nzarikuramo kugira ngo noneho ndebe ko ndikuramo noneho nawe shokora ntuzongere kuzizana mpite mvuga nti noneho ngiye nkora inshingano zanjye ahubwo wowe waranyanze cyangwa se kutakinterura kutakinkurira twa tuntu uko tutagisohoka ko tutakijya ku mazi ko tutakijyana kogana usigaye wigira gusangira n'abacuti bawe gusa ibyo ukansiga utwo tuntu muratwibukiranya mukatwibukiranya ubundi rwa rukundo mugahita murubata
niyo mpamvu ikiganiro cyacu ruganze kigenda kigaruka kuri yes sibyo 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 nibyo nibyo so guys byari ibyo ngibyo twagira ngo tubibutse cyangwa se twibukiranye kuri iki kintu ni ngombwa ko mwongera mu updatinga urukundo rwanyu nibyo ntago rwazimye ariko se ruracyaryoshye nka mbere it's your time go and make her and him feel better aryoherwe n'urukundo ibintu birushaho kumera neza sibyo se Bye bye. Reka tubashimire bye ariko ukore subscribe na share na like na comment wende tubonane mu bindi biganiro bijye bitandukanye tugenda tubategurira. Okay. Ciao. Bye.